murabizi mwese abakurikiye Shenge TV ni kwa kundi tugira dutya tukabagerera hirya no hino ku bantu batandukanye. Uyu munsi rero turangira ngo tubamenyeshe ko tugiye gutangira ikiganiro kitwa Ukuri Kuzuye mu gukurikira Kristo. Ukuri Kuzuye mu gukurikira Kristo hazabamo amashami menshi, amashami yo kumenya ibintu tujya twibazaho bimwe na bimwe, ugasanga umuntu aravuga ibintu abakristo bamwe bakabijyaho impaka, abandi bakabati n'iby'abandi bati sibyo. Ni hahandi usanga bamwe bavuga ngo bambaye amajipo y'abashiki babo, abandi twarapfuye turazuka, abandi twagiye kuzimu tuvayo, abandi bakavuga ibintu byinshi rimwe na rimwe ushobora kumva ko ari nk'ibintu by'ibihimbano cyangwa by'iki. Tuzamenya ukuri kuzuye mu gukurikira Kristo muri iki kiganiro. Ngira ngo nshuti yanjye wofunguye Shenge TV muri iki kiganiro, tubere umufatanyabikorwa, tubere inshuti magara muri iki kiganiro kuri Shenge TV, kugira ngo utange komantari zawe, utange igitekerezo cyawe, tujye tumenya ukuri kuzuye aho kuri, ndetse abantu babashe no gusobanukirwa iby'inzira yo gukurikira Kristo muri uru rugendo. Njyewe rero ni byose birashoboka Frodis, tuzajya tubana muri iki kiganiro umunsi ku munsi. Reka dushimire cameraman turi kumwe nawe kuri Shenge TV, Imana imuhe umugisha. Reka kandi dushimire umutumirwa uyu munsi wacu kandi n'inararibonye. Tuzajya tubagerera ku bantu b'inararibonye, ku bantu bamaze iminsi muri uyu murimo, ndetse ku bantu bafite ubuhamya, bufite ibihamya ku by'uru rugendo rwo gukurikira Kristo. Murakoze cyane rero, reka dutangire tumwakira. Utakwibagirwa gukora subscribe ndetse no gukora share na like kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku munsi. Murakoze cyane. Ya murakoze, ndabasoje mu izina rya Yesu Kristo. Muri Imana bane namwe. Amazina na Adeline uwanyirawe, the evangelist, the mama pasteur, nibindi Yesu ashoboje ndabikora. Yesu abantu aduhana umugisha. Yuvuze ngo uri mama pasteur, kuri iki kiganiro twenda kujya dukoresha ukuri kuzuye mu gukurikira Kristo. Turangira ngo tubanze tumenye uri mama pasteur, pasteur n'uyu, ubwo bivuze ngo ni umugabo wawe, itorero niri, n'ubwo uyu munsi amatorero mesh ahagaze ku bw'iki cyorezo cya COVID cyadutse, ubanze bidusobanurire hanyuma dukomeze. Ya umugabo wanjye niwe pasteur, yarashumbye itorero bita Power of Jesus the Miracle. Usibye ko uyu munsi wa none nyine twese turabizi, ariko usibye ko mbere ya COVID ho ryari ryabanje rifungaho gato kubera ibyangombwa bitari byuzuye neza. Urakoze cyane rero. Reka dutangire tudatindiye abadukurikiye, kandi tubashimira. Imana ibahe umugisha buri umwe wese, ari abari mu gihugu cy'u Rwanda, ari abari ku bihugu bihana imbibi n'u Rwanda, ndetse n'abari ku migabane y'u Burayi. Bose tubahaye ikaze muri iki kiganiro, kandi n'uzumva iki kiganiro ngo ugende udatanze igitekerezo cyawe, kandi uzahabwa umugisha kugira ngo dukomeze gufasha abatarasobanukirwa cyangwa se abana mu by'uru rugendo kugira ngo baba she kumenya ukuri. Reka dutangire udusengera kugira ngo gahunda zose naba ari twe, ahubwo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Mana data wa twese, Imana ishoboye, Imana ihambaye, uri data wa twese mwiza, turagukunda kuko uri Imana yacu bwite. Ijambo ryawe rambwira ngo wadukunze mbere yuko tugukunda, niyo mpamvu rero natwe tukubaho kugira ngo mwami Imana nzima tutava tukakurakaza nk'umubyeyi wacu. Mu izina rya Yesu Kristo, aya masare yaducishijwe bugufi, utwemere tubere udusambiwe, mwami Imana nzima bari wowe wicara wivugire. Hari imitima iri hano hanze nyiringabo ikeneye guhemburwa n'ijambo rya ava mu kanwa kawe iteka ya masaha. Nga rero twemerera umwuka wera bari buza ayobora ikiganiro mu izina rya Yesu. Ntabari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Urakoze, turagushimiye, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Amen. Imana niho umugisha abakurikiye Shenge TV bose muri iri sengesho. Hanyuma reka nangize ijambo rivuga ngo kubana kwabo kwiza barahugurana ngo batagwa mu cyaha babona amahoro. Ubundi iyo bavuze mama pasteur, mama pasteur agomba kuba ari muntu ki yujuje izihe nshingano, ndetse yitwara gute, agenda ate, ameza ate,
mu bandi babyeyi cyangwa mu bandi bagore bibiri ivuga abagore batara abagabo abatara abagore baba pasteri agomba kuba ari muntu ki ya mama pasteri uko mbyumva wenda hari n'undi ufite uko abyumva azatubwira muri comment njye uko mbyumva nka mama pasteri ko yakagombye kuba meze kubwo yakagombye kuba agenda ko yakagombye kuba yitwara muri societe runaka icya mbere mama pasteri agombye kuba afite indangagaciro ya gikristo icya kabiri mama pasteri kubera ko ni umuntu uhura n'abantu batandukanye ni umuntu uhura n'ibintu bibazo byinshi hagati mu itorero mu babyeyi deje yakagombye kuba ari umubyeyi ufite inama yagira umuntu mu yandi magambo inama y'ubujyanama kugira ngo byibura nimba ari umuntu wagize ikibazo wakomeretse abashe kuba yamenya uburyo yamugira inama kandi za nama mugira akaba ari nawe ariyo yigira akaba ari inama agenderamo akaba ni ukuvuga ngo agombye mbese indangagaciro za gikristo kuba agombye kuba zujuje ku buryo ba bantu babasha kuba babakurikira se cyangwa babashakaho gukurikira kristo ari byo bamubonaho byibuze n'ugiye kunanirwa mu rugendo akavuga ati oya hari ukuntu mbona mama pasteri yitwara reka bariko nitwara hari ukuntu mbona mama pasteri yitwara mu bandi hanze hari uko yitwara hanze hari uko yitwara mu rugo iwiwe nanjye reka abariko nitwara mbese aba ari umuntu w'icyitegererezo buri wese yareberaho icyamurebera akavuga ati koko byanga byakunda iki kintu ngikoze ntabwo kintandukanya n'umwuka w'Imana kandi nta nubwo gisenya imitima y'abantu dukorana umurimo w'Imana mama pasteri yakagombye kuba umuntu w'intangarugero ku buryo ataba umwe mu basenya imitima y'abantu babakurikira ahubwo akaba ari umuntu umwe mu bubaka imitima y'abantu babakurikirana yaba ari mu mico ndetse no mu myifatire urakoze cyane wenda bakunzi ba Shenge TV ndetse n'abiki kiganiro tuzajya dukomeza bagenda bambwira ibyo nzajya mbabariza abatumirwa tuzajya duhura nabo misenekereza ndavuga uko wabivugaga ukavuga uti mama pasteur yakabaye mbese muri make ari intangarugero ku bandi bagore hanyuma ariko uyu munsi wabihuza n'iki jambo ry'Imana rivuga ugasanga nibihura ahubwo byabaye nk'ibya wa wundi wavuze ngo murebe ibyo mwumva ibyo mvuga ni murebe ibyo nkora aho usanga n'urugero umuntu wakoze divorce w'umugore ari uri gutanga inama z'abubatse ingo kandi bireze ku bagore benshi ngo batanga inama z'abubatse ingo urabizi nta bakoze divorce rimwe kabiri gatatu ugasanga ukibaze se ibi ngibi byo mu nzira yo gukurikira Kristo wo bivugaho iki uyu munsi mba icyo kubivugaho icyo nabivugaho ni ukuvuga ngo ni ikibazo gikomeye cyo kuba wagira umuntu inama kandi nawe inama yarakunaniye mu by'ukuri ni byiza kuvuga ikintu nawe washoboye ukaba ukizi neza ko ati iki kintu nanjye naragikoresheje wenda kirankorera cyangwa se ari uburyo nakigeragejemo mbona nicyo gikunze nanjye reka munkimugire mu inama ni ukuvuga ngo ngiye kukugira inama wenda narashenye urugo kaza kongisha inama z'urugo rwawe byanga byakunda inshuro nyinshi shobora no kugendera mu irari rya kamera anyagwa ati icyo yagukoreye kirakomeye hita umusezerera kubera ko nawe wenda ibyo umugabo wawe yagukoreye wananiwe kugira gute kubyihanganira none nawe uhita umwumvisha ko nyine nta mpamvu yo kugira gute yuko nawe umwigisha kwihangana gute kandi nawe kwihangana byarakunaniye kandi nawe byanga byakunda inama uri mujya bwa ariko se wundi we ko yambeshye nawe bwiwe byaramunaniye atandukanye n'uwa mbere n'uwa kabiri none njye ari kumbwira ngo ndugumemo byanga byakunda wa muntu azagira ikibazo kubera ko ibyo uri kumugiramo inama nawe hari uko byagenze yabonye byaranze burya rero niyo mpamvu bibiliya uzikunda ivuga ku mugore watandukanye n'umugabo iravuga ngo uwo mugore agende yicare abigishuba ziko ntabwo ntukanye niko bibiliya itubwira niko bibiliya ivuga wa muntu rero kubigishuba ziko yakagombye kwicara hara nyene agasenga ntituvuze ngo nasenge asenga abane n'Imana ye ubundi kera hari abantu bari bafite kirazira bidashobora kumwemerera kwinjira no kugera mu nzu y'Imana ariko ubu ngubu wenda turi ku ngoma y'ubuntu bwa Kristo
nukuvuga ngo byanga byakunda nabe mu nzu y'Imana ariko hari ibintu burya nubwo yakabikoze ariko singombwa nuko yakabikora kubera ko afite yakirazira nimba bibiri ivuga ngo nagende cyane abe igishuba ziko byanga byakunda cyakintu ugendana nacyo ubana nacyo kugeza Kristo agarutse wenda akaba yagukuraho icyo kintu urumva cyangwa Imana ikaba ari uko yabigenza wowe n'umugabo wawe mwabanaga mukaba mwabasha kugira gute kongera gusubiramo birashoboka birashoboka kongera kuba wakongera ugasubiramo na wa mugabo wawe mukongera mugakosora kimwe mwapfaga mwamara kugikosora mukagishakira igisubizo mukongera mukabana mukubaka urugo rwanyu none ukajya kongera guhagarara muri yashingano ariko ntabwo ari ngo kuvuga ngo nimba ukoze divorce ujya guhagarara mu nshingano no kugira inama ingo zubatse njyewe rwose mba mbona sinzi ntabwo njya nkunda kwikoreza abantu umutwaro nange na wananiye urakoze cyane bakunzi ba Shenge TV kandi bakunzi b'iki kiganiro ukuri kuzuye mu gukurikira Kristo ni munyemerere twerure tuvuga ukuri ukuri guca muziko ni gushya ariko kuvuze washobora gushya nyamara kwamamara kw'ikinyoma cyane n'ibigihindura kubukuri kandi gutinda kw'ikinyoma ku isoko nabyo n'ibigihindura kubukuri ukuri ni ukuri tugomba kukuvuga nawe twumva udukurikiranye kuri iki kiganiro kuri Shenge TV nimba hari igitekerezo watanga nawe nimba hari inyunganizi wumva ndetse wanagera kuri Shenge TV ugatanga nikaze nikaribu kugira ngo twungurane ibitekerezo twungura abantu mu by'uru rugendo kugira ngo tuzabashe twese kugera mu gihugu cyo mwijuru nanze zitubayeho hanyuma ibintu sobanura ababyumva abo kuri barabyumva babo bagore batandukanye n'abagabo bagomba kuba igishuba ziko cyane rwose niko bibiri bivuga ntabwo twatukanye n'abadukurikirana rwose babyumve ntabwo twegeze dutukanya niko kuri ku ijambo ariko yo igishuba ziko hari abantu batari bubisobanukirwa ubundi igishuba ziko nge ndi gutekereza mu mitekereza yange nkumva ari nko kugenda ukabaho na mugabo na by'imiteretano ukarera abantu ufite niki ukagumuka nibyo wabimenye cyane nuko nguko ubundi nuko ugenda ukicara aho ngaho kabana n'abana bawe nyine ukarera abo ngabo ufite ntakongera kureba hirya ngo ukeneye umugabo ntakongera burya uzi neza ko ubwo kubera ko turi muri gahunda zuzuye ukuri kuzuye ubwo na za gahunda zose uhita birangirira byose birarangira uzi ko bibiri ivuga ko n'umugabo warongoye wa muntu nawe ababaye umusambanyi uzi ko bari umusambanyi bishatse kuvuga ngo nyine byanga byakunda nimba ijambo bita ubushuba ziko bikugezeho mutubabarire wakagombye kwicara hasi ukarera abana bawe ukongera ugashaka ubusabane hagati yawe n'Imana ariko nta bintu byo kongera kuvuga ngo ukeneye kubengukwa ukeneye guteretwa ukeneye gushaka urundi rugo cyakora birashoboka nk'uko nabikubwiye ko umugabo wawe yaza akakubwira ati rwose mugore mwiza wenda narakubangamiye muri ubu buryo bunubu naragukubitaga cyangwa se umugore ari ukundi kuntu yitwaraga nabi ariko ubu ngubu ndumva twabikosora tukongera tukabana ibyo rwose arabyemerewe gusubira mu rugo rwe kongera akarwubaka rero mama Pasteur ndagira ngo nkwibwirira kakano kuri Shenge TV mu biganiro byose tuzagirana mukuri kuzuye wo kujya wirirwa ubiseguraho twe na mwanya dufite wo kwisegura ku banyabinyoma icyo dushaka ahubwo ni ukuvuga ukuri abantu bakakumenya abakurenzeho bakaba bakuzi hari ubwo abantu barenga ku kuri bakuzi cyangwa bakakwica bakuzi cyangwa bakakwirengagiza bakuzi nta n'impamvu rero yo kubiseguraho Impamvu nyine mbiseguraho nuko inshuro nyinshi buriya gusenya urugo ni nko gupfusha ashobora kurusenya agakomereka yakumva ko twavuze igishuba ziko akumva ko twamubwiye nabi oya ntabwo twakubwiye nabi ahubwo turimo turakubwira ukuri kuzuye nuko uvuga ngo ahubwo ikibazo kubera iki wabivanga ugashaka kujya kwinjira mu zindi nshingano runaka harukubwira ngo ngiyewe ngo Imana ngo yarantoranyije ngo insuka amavuta nimaze kunsuka amavuta ngo igira ngo iki nibikinga umuhanuzi ngo hanurira amahanga gutese uru ngiye reka nkubwira umuntu tutemeranwa burya birashoboka yego burya no kuvuga ngo byibura ukijijwe warasenye
ugakizwa uri umupagani wubatse urugo biranga urwubaka wishingiye ntiwakora mariage ntiwagira gute ariko ruranga rwanze ubonye nta kindi nta indi solution sibye gukizwa burya wa muntu kizwa umaramaze wimare yo rwose n'Imana iragushumbusha yego erega ngo yukishijwe burya ububaye cyarimwe gishya iby'umugabo wa kera nabyibagiranye yego niho rero nshaka kugaruka none umuntu nshaka tuvugaho cyane n'umuntu wari pasteri wari mama pasteri wari umuvuga butumwa wari umuhanuzi wubatse wakoze ubukwe bizwi agatumira abantu tukabutaha rwose akambara agatimba nta kibazo ari mu none ari mu ari no mu nchingano ari mu nchingano y'urugo ari no mu nchingano murimo w'iki w'Imana kabiri gatatu ukumva ngo yakoze iki divorce yamara gukora divorce agakomeza muri wa murimo w'iki w'Imana icyo nakubwira cyo no murimo w'Imana hita wehereza divorce wow ati nimba koze divorce y'urugo rwe n'umurimo w'Imana na uhereze divorce cyane ko bibirira navuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo bera ubwo si bundi mbuto bakwera ku nama z'abakobwa cyangwa izindi ngo nizihe nazihari mama pasteur Imana ikomeze kuguha umugisha mukuri kuzuye kandi ndikumva duhuza kandi tuzakomeza abadukurikiye bazakomeze banadusaba abandi batumirwa twagenda dutumira rwose uwo muzadutuma wese azaboneka n'abakiri ku isi agihumeye kuba bazima shenge TV turabishoboye hanyuma hari ikindi nekerezaho nshaka ko tuganira nahise nibaza ndumva ufite ukuri kuzuye nk'ikintu kitwa abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma nimba hari ibikomere byinshi biri mu gihugu cy'u Rwanda biri muri Afrika biri ku isi yose n'abantu bikoreye ibikomere by'abahanuzi n'abantu bakomerekeye mu nzu y'Imana batekereza ko bagiye komorwa ahubwo bagirayo bakongera bakahakomerekera kandi gukomeretswa n'uwo waruzi ko ari bukomore icyo gikomere biragoye kungira ngo kizomorwe ndavuga abantu hari abo baka amafaranga ngo babagire ku misozi ariko nabo unekereza ko abari abana mu gakiza bagahura n'ibisambo cyangwa se ingegera zibimaze iminsi hanyuma hari abo bavuga ngo mituro ngo kungira ngo Imana igukorere iki nekereza ko Imana nakiguzi ngenda bikubaza nka byose birashoboka Frodisi cyangwa se ndabyumva nkanje ariko ubundi abahanuzi b'ibinyoma ubavugaho iki abo kuri bubavugaho iki ese ubundi umuhanuzi w'ukuri wamumenye ute uw'ikinyoma wamumenye ute mu gihe utabamaze iminsi uramfasha byose bidusobanuye urakoze cyane uragira uti abahanuzi b'ibinyoma abatanga abasaba amafaranga babagire ku misozi babasengere abakubwira ngo tanga ituro abandi bakakubwira ngo banze utange nimba ari ngisaka wawe ni ikibazo gikomeye ariko ngiye njya nkunda kubwira abantu kandi nabira bivuga mu buhanuzi bwose uhanuriwe uzabugenzuza ijambo ese ibi bintu bamanuriye bibiliya bitubwiraho iki kuko nkunda kubwira abantu nkabwira ngo bibiliya ni miriwari burya miriwari bibiliya ni ufata ukareba ukavuga ati burya Adeline ndakijijwe cyangwa sinyijijwe no kuvuga ngo rero umuhanuzi w'ibinyoma byanga byakunda ariho kuko kunana na Yeremiya aricyo yabivuzeho bishatse kuvuga ngo kuva kera kose abahanuzi b'ibinyoma bahozeho kuko abadukurikiranye wenda ntitusomye bibiliya ariko bazasome Yeremiya 23 bahere ku murongo wa mbere bamanure bazagenda basobanukirwa icyo bita umuhanuzi w'iki w'ibinyoma no kuvuga ngo rero kandi kindi abo bantu bazabona ishyano n'ukuri rero no kuvuga ngo umuhanuzi w'ibinyoma n'umuhanuzi w'ukuri no kuvuga ngo hari cyari birindwe bitarapfukamira bayari nubwo bimeze gutyo abibinyoma bareze ariko burya mbere ngikubwira ngo nshaka kuguhanurira nshaka kugusengera ariko banzu nyoherereza ituro ngende ku musozi njye kugusengera burya tayari bwa buhanuzi ninshaka mbe namaze guhanura bwapfuye ikindi cyakabiri wavuze ngo ngo arakukubwira ngo banzu utange ngo ituro
Ego. Kugira ngo ibyo ngusengeye bisohore burya byapfuye bwa buhanuzi bwapfuye kare kuko nta hantu Yesu urebye Petero na Yohana bahagurukiye kwirembo bita ryiza Petero yabwiye ikirema namubwira ngo nta zahabu nta nifeza dufite ariko wowe dutumbire gusa uturebe twitegereze ikirema nacyo kitaho kugira gute kubatumbira ikirema kisanga cyagize gute cyahagurutse bishatse kuvuga ngo iki Petero naravuga ngo nta zahabu nta nifeza dufite mu byukuri koko ntayo bari bagize gute bari bafite ariko ntibana muvuze ngo genda ubwire imiryango yanyu byanga byakunda kirema cyagifite famiye ko yabara giteruraga bakagitereka ku irembo ngo ryitwa ryiza ni irembo ry'urusengero ahubwo ikibazo abantu ntabwo bakimenyaho bicara bafite ibyo bibazo ntabwo bakimenya aho bicara ntabwo bazaho bahurira na Yesu niyo mpamvu bahura nabo bibinyoma rero ni ukuvuga ngo Petero na Yohana bazuye kirakirema batitaye kuri buri kintu cyari cyo cyose ahubwo aravuze ngo turimo turamamaza Kristo Petero arantu nakunze yaravuze ngo sitwe babajyanye mu rukiko sitwe twabikoze ahubwo Kristo umwe mwishi mukamubamba niwe wagize gute niwe wakoze ibimureba rero bishatse kuvuga ngo iki wa muhanuzi uri kukubwira ngo banzuza n'ikiguzi na Kristo uri muri we kuko nimba aho Kristo yicaye uwo yicayemo ntabwo areba ibya hirya no hino Paulo yaravuze ngo ibyarindamo yanjye nabihinduye iki igihombo kubwo kuronka nde Kristo bishatse kuvuga ngo iki nimba njyewe nkorera Kristo na kindi kindi ndebaho inyuma hirya no hino nubwo nkeneye kurya nkeneye kwambara nkeneye kubaho neza ariko ibyo ntabwo nitaye ubwo njyewe icyo nitaye nuko Kristo yamamara yego dukeneye ko Kristo yamamara kandi mirimo yiwe ikagaragarira muri bya bikorwa twagize gute twakoze nimba njyewe nagusengeye ikibazo warufite kikavaho Kristo yamamaye wa muntu azagenda avuga ngo haleluya hashimwe nde Kristo we wabashije kugira gute kunkiza ariko nuvuga ngo haleluya hashimwe Adeline burya byapfuye kare na Adeline wamamaye ubwo si Kristo yes. Kandi twebwe turi mu nshingano yo kwamamaza nde Kristo cyane ko nabantu b'uyu munsi bashaka kwamamara kuruta Kristo cyangwa se bagashaka kwiyamamaza kuruta uko bamamaza Kristo ndafashijwe nabatejwe bwapfuye mu butumwa buryo bamaze kubwica kuko Kristo sitwe twamutoye ahubwo niwe wadutoye bishatse kuvuga ngo iki twiyadutoye kugira ngo duhagarare muri za nshingano we yasize yego kandi arongera hari ijambo rimwe cyane njya nkunda ahubwo sinzi impamvu abantu mani tubabarire itubabarire tubashe guhagarara mu nshingano zacu neza nk'uko bikwiriye kugira ngo imitima yabashije gukomereka yongere yomoke impamvu bagiye bajya kuri bya birura nibyo handi twatangiriye nujya kugana inzira y'umudivorce nawe urwawe ntabwo uzarwubaka byanga byakunda kuko uzagenda kuri za nshingano z'iki za wa muntu wamaze gukora divorce uzagenda ukurikirana wa muntu azakugira za nama hari zagenda kugira kugira ati ngibi ntabwo uri bubashe kugira kubyihanganira ibi bintu birakomeye wimwihanganira kandi bibiri tubwira ko umukristo mu rugendo azahura na byinshi bigera gute bimunaniza bimurushya ariko agomba gukurikira muri yanzira agashinga ikirenge mu cya Kristo kuko Kristo yavuze ngo ushaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba bishatse kuvuga ngo wa musaraba ntabwo woroshye uraremereye niyo mpamvu zinjira muri rugusange umugabo usanze aragukubita usange aranywa inzoga utarubizi usange aragona usange ataha mu gicuku ibyo urasabwa kubyihanganira niwe ki niwe musaraba wawe urasaba kwihangana kubera ko ni Kristo nyine ni wowe na Kristo bwira Kristo ngo uyu niwe musaraba wanjye niwe mbashije kwikorera uhangane na rwa rugo kugeza Yesu agarutse sezerana turavuga ngo mu byago arwaye atarwaye dukenye tudakenye kuzageza tuzatangwa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse bishatse kuvuga ngo iki rero muri wa musaraba no muri rwa rugo wa musaraba narwo n'umusaraba rwa rugo nawe n'umusaraba ikorere kugeza Kristo agarutse cyangwa agutabariye hahandi zambuto zawe zagakiza zibashe gutuma wa mugabo wawe agira gute akizwa yego
kuko burya nta nzira nimwe Yesu yabura uko Yesu atakora ata, ikosa ryo kwikoza isoni nawe ntiyagukoza isoni bakunzi ba Shenge TV reka mbaturira ijambo mama Pasteur atubwiye nkubwire ngo ikorere kugeza Yesu agarutse cyangwa agarutse bishatse kuvuga rero twari ku ijambo ry'abahanuzi b'ibinyoma shuti yanjye ninguhanurira nange rwose turabwira natwe twibwira nawe reguri n'umuhanuzi mukanya ndaza kukubaza reka natwe twibwira ninguhanurira ni byiza ko nguhanuriye ariko burya birashoboka uziko ubuhanuzi bugira agaciro iyo bwasohoye ariko banza ukontrole ese ubuhanuzi ko bwatinze gusohoka ikibazo nuwahanuye cyangwa ni njyewe ukuri kuzuye yego bushobora kudasohora kubera uwahanuye yahanuye ibinyoma yego abushobora no kudasohora uwahanuye yarahanuye ukuri ahubwo wowe ari wowe kibazo kuko burya isezerano rirabagarirwa rikavomerwa rikuhirirwa kugeza risohoye kuko njyewe ninkubwira ngo Yesu azakugirira neza araje gutabare birashoboka ukajya gusambana naguhanuriye ko Imana iguhaye umugore mwiza yego hanura sabubwo bigira ubuhanuzi bigira ubuhanuzi bihite biza naguhanurira birashoboka Imana iguhaye umugore mwiza kandi w'umugisha muzarwubaka ruzakomera birashoboka akagenda agategereza akihangana agahura n'ibimugerageza agahura n'abakobwa bamugerageza mu buryo bw'umubiri akihangana akavuga ati ni nge na Kristo ndindira w'Imana yambwiye cyakora sinkubwiye ngo ntuterete kuko burya byanga byakunda hora tangira Imana nayo ikazi nge nabyo narabyirinze nzaramba oya rwo byanga byakunda ugomba kurambagiza mugani wawe Imana ikakubwira ati ndashimye cyangwa sinshimye rero nibwo mwubwo buryo hari ukuntu umuntu hanurira umuntu kamubwira nyine ko Imana imwubakiye urugo rwiza wamara kumuhanura ku rugo rwiza rwubatse akagenda agasambana akagenda akajya mu byangwa n'amaso y'Imana burya ryasezerano zaririndira umva amaso azahera mu kirere ntabwo rizigera risoka kuko nimba ari umugore ushaka urarana nawe ntabwo rero Imana ishobora gukora ikosa ryo gusubiriza igisubizo mu byaha byawe kuko ntabwo ushobora guhereza agaciro wa mugore wazanye ko n'ubundi gutese Imana ntabwo ikorana n'icyaha ariko noneho ikintu nshaka kuvuga ku muhanuzi noneho sasa niho twari turi kuvuga abantu twirinde guhanurira mu marangamutima amarangamutima ni mabi cyane shobora kubanza ibibazo byawe runaka ufite ari umuntu wowe wenda ku ruhande wabimbwiye cyangwa njyewe nkuzi nkaza nkagwana nkabwira ngo Imana irabikoze ngo irabirangije kandi wenda uri no mu ishuri ry'Imana akugira ngo kirangire igakomeza gukanda burya byanga byakunda uzakomereka ndetse kurushaho ndavuga ngo barampanuriye tubonye abantu benshi nk'abakobwa mbabareba bari umuntu abanje cyangwa se bakuru banje simbizi bashobora kuba baraguhanuriye ko Imana iguhaye umugabo ugategereza uyu munsi wa none ukaba ugeze muri karanti utarabona umugabo kandi waratangiye guhanurirwa muri 20 birashoboka ko n'ubundi baguhanuriye bitewe n'imyaka yawe babona urimo bakaguhanurira koko bikubera imyaka akavuga ati Imana iguhaye umugabo kubera ko babona ko n'ubundi umukeneye kandi nyamara n'ubundi igihe kitaraza iryo sezerano ritarabasha gusohora nabwira ngo ahubwo ihangane wowe ugiye ku mavi utitirize burya byanga byakunda ni wowe uzagira uruhare muri bwa buhanuzi wahanuriwe birashoboka reka mwibwirire naka burya nye nkunda kwibwira abantu umuntu naguhanurira akaguhanurira nasha avangiwe cyangwa se amaranga mutima yiwe amutegetse ibya guhanurira urumva akaguhanurira ibyiza birashoboka uzabisengere oye muri sengeye bivuze ngo Imana rwose erega burya n'undi wese nta kimana yakwima ese ugira ngo igikuru n'ubuhanuzi ntabwo igikuru si ubuhanuzi hano ukeneye yo buhanuzi burambufata ubundi nko kuba umuhanuzi njye umuhanuzi mufata nka telecommande ihindura amasheni muri televiziyo ariko nabwo ari uko telecommande ari ibishyizemo amasheni ahubwo amasheni bari kuri nuza waguze urumva yego rwose yes rwose urumva icyo kintu ni ikintu cyiza cyane byanga byakunda ngiye muhanuzi ndagufasha kumenya wenda urugendo urimo uhagazemo
Chaka ndagufasha mu kibazo runaka uri mu uyu munsi wa none kikuremereye. Nkakubwira nti nubwo bimeze gutya ihangana ariko ndabona Imana ibirimo. Ndabona Imana iri kubikora, ndabona Imana izabisoza ariko nubwo nkubwiye ngo Imana izabikora. Ntabwo uzi kuva ako kanya mbikubwiye n'igihe izabikorera urugendo ruri mu korungana. Buda reka nkubwire. Mose ntitumwemera nk'umuhanuzi. Ntiyanuriraga Abisirayeli. Mose ntiyabaga avuganye n'Imana koko bavuganye gutya amaso ku maso. Ariko si Imana yageze imubwira igihe bazamara mu butayu. None se Abisirayeli bamanuka bava muri Egiputa bari bazi inzara bazahurira nabwo iyo mu butayu. Bari bazi se ko bazagera ku nyanja itukura. Bari umva reka nkubwire. Byanga byakunda. Nguciye mu ryuvuga hari umuntu wavuze ngo Imana ikubwira aho guhagurukije ikakubwira naho kujyana ariko hagati ngo nahawe burya nukwirwariza burya Abisirayeli Imana yibabwiye ngo mbakuye muri Egiputa mbajyanye mu gihugu cy'amasezerano ariko ni mwebwe mugomba guhatana kugira ngo mugere hehe muri cya gihugu cy'iki cy'amasezerano burya niyo mpamvu utahatanye mu kigerageza urimo utahatanye mu byago urimo utahatanye ntabwo bishobora umva uzarwana mavi asyodoki byanga byakunda nubwo bimeze gutyo nubwo naguhanuriye ariko ntabwo nzahora ngwanira kwa mbere kugeza ku cyumweru ngwanurira ahubwo nimba naguhanuriye kuwa mbere nkakubwira ko ku cyumweru Imana ari ikizakora hera kuwa mbere usenga ubwira Imana uyiririra uyitakira uyibwira ngo ikongere n'imbaraga muri rwa rugendo uri kugenda kugira ngo utagera kwa gatanu kagukabivamo kandi wari ugiye kugera aho ugiye gusubirizwa cyangwa se bigiye kurangirira rero niyo mpamvu nubwo tukubwira umusozo ariko ntabwo tubasha kukubwira hagati aho ngo bimeze gute niyo mpamvu rero wowe ubwawe ugomba kugira ishyaka n'umwete kugira ngo ubashe kurwana muri rwa rugendo kugira ngo ubashe Pawulo ni wavuze neza ngo ndahatana kugera ku cyo Kristo yagize gute yamfatiye bishatse kuvuga ngo iki Pawulo yararwanye inshuti yanjye bakunzi ba Shenge TV mama Pasteur Imana imuhereza umugisha muri kubyumva ari kuvuga amagambo y'ubwenge kandi yagira hadukura ndatekereza umuntu watangiye iki kiganiro ari buze kugisoza uko cyamusanze siko kiri bumusige aragira ati Pawulo yaravuze ngo ndahatana ngire ngo ni naho yavugije ijambo rivuga ngo ndaterana ipfusa ariko sindi nkutazi yonja ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye bishatse kuvuga iki rero birashoboka burya ibintu byose Kristo arabidufatiye niyo mpamvu nshaka kubwira umuhanuzi wari we wese cyangwa bishop runaka cyangwa apostle nushaka uburindi si wowe ukora nashaka barinde ayo mazina yose ntabwo ari bo bakora hakora Kristo Kristo burya amaze kubifata muroko Kristo yarabigufatiye burya reverend ni yakugira ku musaraba mama Pasteur nabo habe n'umwana wanjye nibyariye sinamugira ku musaraba gutese hari Kristo wagiyeyo rero ahubwo wowe banze usobanukirwe ngo Kristo nakurikiye ninde ese abashije iki kibazo ndimo ese abasha kuba yagisubiza ese abasha kuba yagishobora mbere yuko njye gushaka umuhanuzi runaka ese mbanye gute na Kristo abantu nibanze bakontrola ko babanye na Kristo kugira ngo byibuze nimba ari ukuntu banye na Kristo ndanaguhanurira muri bwa buhanuzi urabasha gushungura uvuge ngo byanga byakunda erega buryo ubuhanuzi kugira ngo kugereho birashoboka nawe ubwo ushaka kugati ngo buriya Yesu ndamukunda cyane hari udutego yagiye abategesha hari ijambo rivuga ngo nzabashyeshyenga yego mu nzira zawe uri kunyuramo Imana ishobora kugushyeshyenga igaca mu muhanuzi runaka urumva ikagushyeshyenga kugira ngo ibone kwikwiritura uzi ko Imana igira itura bantu bakurikiye Shenge TV ndabifuriza nimureke tujye mukuri kuzuye Imana itazadushyeshyenga rwose nibinjire mukuri kuzuye kuko nyine birashoboka njyewe nshobora kuba mfite amagambo runaka nibitsemo muri nge sibyo noneho umwuka ukanza mukancamo kugira ngo Imana ishyeshyenge wa muntu runaka uyiri imbere urumva noneho nanjye nkakubwira yekomera yeah,
irabikoze gitware urira indege gira gute na gute business iragutse nguha yakazi keza ka inimira gushishije kugira ngo ibone uburyo neza ikudiha igushira kuri nivo neza neza yubwayishaka ko ugeraho none se ubona umuntu urahura naye akubwire ngo ngiye baramanuriye ngo akazi kagiye kugenda neza nako waruriho bakakwirukana eh urabizi neza suko batahanuye ahubwo hari ukuntu wowe nawe ubwawe wari umeze wari uhagaze wahindutse urumva muri bya niyo mpamvu nkunda kubwira umuntu ngo wowe nawe na Kristo muraziranye hari uburyo muziranye mukumenye rero nta nubwo buriya sinemeranwa n'umuntu nambira ngo ngo bamusenye uyu mutima gute se Kristo ko arawuba ku mutima ubundi umuntu agusenye umutima yarawubatse ngize ukuri bambwirire ara bari mu gihugu cy'u Rwanda bari muri Afrika yose ara bari hanze bahuye n'abahanuzi b'ibinyoma usanga umuntu weza kuvuga ngo arangije na muntu ujusenye narangiye ngo nararambaraye ngo narapfuye ngo nape nabi ngo burya rero nubundi yararambaraye nubundi wa yari yarapfuye ntabwo yarakiriwe ntabwo Yesu ashobora gukora ikosa ryo gusenya umutima yubatse ahubwo impamvu wasenyutse nuko nubundi Yesu atare wari wawubatse wari wubatswe n'abantu wari wamaze kubakwa n'abantu abantu barawubaka nyine bawuha nivo bashaka ni nayo impamvu no kongera kusenyura byaboroheye kuko bari bazaho bari batereye ariko yari Kristo wagize gute wawubatse ntishobora gukora ikosa ryo kongera kuwusenya gute se ntago byashoboka mama Pasteur Imani muhereza umugisha muri kumva afite muri buze kwaguka mu bitekerezo muri buze ndetse kumva ukuri kuzuye mu gukurikira Kristo turaza kugera kure muri iki kiganiro nitugikurikirana nta muntu ufite ibikomere nta muntu wahuye n'abanyabinyoma nyuma y'amezi make ya buri mumwe wese araba yamaze kumenya ukuri ko gukurikira Kristo iyi nzira ibisabwa uko wagenda uko wakwitwara abo wahura nabo umwuka wera akakuyobora kugira ngo umenye abari bo n'ukuri Imana nikomeze kumuhereza umugisha mama Pasteur tuzakomezanya ndakeka n'abantu bakurikisha nge TV muri iki kiganiro baraza kutubwira ati uyu mama muzamugarure na urabo bibona nikosa kuza kugenda utavuze uko kubyumva cyangwa utanze igitekerezo cyawe hanyuma dusoza ubundi nk'umwanzuro wende uyu munsi twafatiraho ubundi umuhanuzi w'ukuri noneho numuhanuzi w'ibinyoma batandukanira rero ngiye nkunda gukoresha bibiliya cyane kuko nubundi bibiliya ravuga ngo niyo mugira icyo mugabanuro cyangwa mwongeraho burya nyene uzabibazwa byanga byakunda rero biratubwira ngo muzabamenyera ku mbuto zabo bera ntabwo indubu yakwera ironje ntabwo umutini wakwera avoka ntabwo bishoboka ntabwo mubirizi uzera ipera ntabwo byashoboka bibiliya iravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo bera byanga byakunda ndahamya neza ndashidikanya ko wa muntu mugendana burya icyumweru kimwe birashoboka birahagije kuba nkumenye uwuriwe mbwire uwo mugendana nkubwire icyuri cyo mama Pasteur nanone uyu munsi hari abantu bakurikirana abakozi b'Imana bagahemukirwa bari mu bihugu byo hirya no hino ku isi ku mpande nye z'isi bitandukanye kandi wenda ababahemukiye bari mu Rwanda bivuze ngo ntabwo bari kubona uko bamenya imbuto zabo amuhemukiye atese urugero ugasanga yaramubwiye ati Imana ibigukoreye ibigukoreye ibi akumva ni nabyo akamubwira ati Imana iranegetse ngo amadolari igihumbi akaba arayohereje nyuma y'ayo madolari niyongere no kumwita burya rero kimara kumbwira ngo Imana irantegetse mpa amadolari mva tayare nakumenye gwe subwo Imana ntikumpishuriye erega ni bajye basenga Imana bahishurire ne wa muntu reka nkubwire ngewe ntuzamamagara Imana itarabanza kuguhishura uwo ndiwe kubera ko banza usenga uvuge ngo ese uyu muntu ushaka mfasha mu rugendo rw'agakiza ni muntu ki birashoboka mwenda warahera ahera watabutsemo kabiri buri wese abasha kugera gute kwigererayo
Rero ukimara kumbwira ngo Imana irantegetse mbanze menyese koko ni Imana imutegetse. Ese Imana ivuga ibivugaho iki kuri icyo kiguzi? Sinkubujije kugira neza. Kugira neza ni itafari rimwe uri kugenda ushyiraho ku nzu yawe uzuba uzabamo hehe mu gihugu cyo mwijuru. Kugira neza ni kimwe na Imana irantegetse ni ikindi. Yego? Mugirire neza mu byukuri nk'umuntu wagufashije mu rugendo rw'agakiza nk'umuntu musengana isako yindi ukaba ufite ikintu murushije ubundi niko abana b'Imana n'umuntu kuva kera kose babanaga burya nimba ari cyo murushije mufashe na Bibiliya iravuga ngo mugirirane neza ariko cyane cyane abo mu nzu abo mu nzu yasu kumugirira neza ni byiza cyane kuko nawe shenge akeneye nayo mata uzi kumara guhanurukanwa mata burya ukomeza kugoma mu mwuka yego niyo hanuriye mu nzara byanga byakunda benshi baravangirwa ariko Paulo yaravuze ngo mu gihe cy'ubukene namenye uko nitwara no mu gihe cy'ubukire namenye uko nitwara bishatse kuvuga ngo wakurikiye Kristo yaba shonje yaba ahaze hari uburyo yitwara noneho rero no kuvuga ngo wa muntu nimba ari cyamurushije namufashe ni byiza rwose arabakoreye n'umugisha kubaka umukozi w'Imana ariko njyewe direct ningubwira ngo Imana iravuze ngo mereza shuti yanjye uzabikora utazi ko ari Imana ivuze n'ukuri ntabwo Imana izabivuze kuko tubonye benshi twigira kuba tubanjirishe nta muntu Imana yageze ubwira ngo Yes. Kora iki nange ndakora iki mereze iki nange ngo iki mana se yakingura ngo wa muhanuzi ni uri gukora ntabwo ari Kristo uri gukora ariko nimba ari Kristo uri gukora shuti yange nimba Kristo yaragiye kumusaraba akatumenera amaraso ngo nge nawe tubeho nta kiguza twatsi nimba atarakiye amaraso ikiguzi ubu ibibazo byawe nibyo ari bwakire ikiguzi ari bwakire ikibazo umugabo ari ikiguzi umugabo ari bwakire ikiguzi kuguhinza ari bwakire ikiguzi kuguha imodoka nibikunda bishoboka ntabwo byashoboka ntabwo Kristo yakwaka ikiguzi ku kibazo runaka wowe ufite mama Pasteur rero ndabona iminoti kugenda ariko turagukeneye ndetse n'abadukurikiye bari buze wenda kubidusaba watwemerera igihe cyose tuzajya tugushakira kuri Shenge TV ukanyaruka ukaduhugura ndetse n'abandi bakozi b'Imana bose tuzajya dutumira ariko nawe ugakomeza ukaza ukaduha kuri kuzuye kugira ngo abantu babashe kumenya inzira yo gukurikira Kristo bo murakoze cyane sinabyanga kuko sinjuriho ahubwo Kristo uri muri nje uri mu mavuta kabisa urasa nk'umuntu Kristo uri muri nje ni wanjye ampereza agaciro kurenza ibindi byose erega burya turi mu kazi turi mu kazi k'uyu mugabo byanga byakunda ngiye nasomye bibiliya ambwira ngo nitutagwa isari tuzasara bishatse kuvuga ngo hari ugusarura nyamara guhari nubwo abantu wenda bacika intege bakabivanga ariko hari ugusarura kuri imbere muririmbye araririmbye umusaravuga ngo matunda uko mbere biko byasa kose tuzarya matunda niyo mpamvu rero njyewe nta byanga kubera ko ndumva naramaramaje gukorera umwami kandi n'ukuri abanyumva wenda nimba ari n'ubwa mbere mbonye ntabwo nkorera Imana kubwa indamu runaka cyangwa kujyo ntegereje mo runaka ahubwo nkorera Imana nk'Imana izaduha ijuru birashoboka reka tutarasezera mbanze nibutse abantu aka kantu muri iyi si umuntu ufite imyaka y'umurengera nushaka uramugere mu ijana ariko nyuma y'ijana uzajya hehe hari ahandi hantu byanga byakunda kandi ahangaha tuhategura tukiri hehe tukiri mu isi ahangaha niwo dutegurira ha hantu ko kuzaba nyuma ya ya myaka turi hehe turi hano kuri iyi si bishatse kuvuga iki njyewe rero ndimo nditegurira aho hantu urakoze cyane wowe ndumva intego yawe imeze nk'iya Shenge TV hari abantu bazi ko Shenge TV ngo ni ubucuruzi ngo ni iki siko biri twebwe Shenge TV twahagurukiye
kuba twayobora abantu mu nzira y'ukuri yo gukurikira umwami Yesu Kristo. Tutitaye kubazakora subscribe ariko kuyikora, uhabwa umugisha gukora share, uhabwa umugisha kumva kuri kumwe natwe turi umuryango umwe family imwe, uhabwa umugisha nabyo kuko twebwe n'ubundi inyungu yabonekamo hano nifashe impfubyi n'abapfakazi twe muri gahunda zacu nyuma y'ibi bihe bya COVID bazabibona. Twebwe turifuza gukora umurimo w'iyaduhamagaye hakiri kumanywa kuko bugiye kuziye. Idini y'ukuri. Idini y'ukuri. Shenge TV. Uzwa ari idini y'ukuri. Yego. Umva nibayitabira ari benshi. Nibayitabira ari benshi. Rero Imana niguhereza umugisha kandi turangira ngo ugire ijambo bwira abadukurikiye ubasezera, hanyuma ugire nisengesho basengera basoza. Nge ni byose birashoboka Frodis. Uyu mujeni wacu uri kuri kamera yitwa David, na wamwifuriza iki we? Ah, David mani mu mugisha, bayakoze akazi kenshi kingufu gutunganya amashusho, haba yahagaze twebwe turanicaye deja wabahagaze, no kuri Kristo amuhereza umugisha, bera nawe natagwisari azasarura. Reka dushimire na boss wa Shenge TV Master P, Imana imuhereza umugisha kubw'ishyaka ry'umurimo w'Imana afite, hanyuma kandi muri iki kiganiro bazadushyigikira bakomeze kugenda bakora commentaire kwango tubabone, hanyuma wasoza ubasengera. Reka dusoze dusenga Imana, ariko sinakwirirwa kubwira abantu abimitimirira ni bahumure Yesu n'umwami, abimitima ibabaye ni bahumure Yesu n'umwami, ari abakomerekejwe nabo twababwiraga ni bakomere ku mwami bongere bahindukire barebe ivure. Hari ijambo ryiza nyankunda rya Ezekia, Yesu burya Imana niyo yari mutumyeho yohereza Isaya, iramubwira ngo igihe cyawe cyo gutanga cyageze, ariko arongera ahindukira rivure arasenga yibutsa Imana. Amaze kwibutsa Imana, Imana yongera yohereza Isaya, kandi nubundi Imana irivuguruza. Uzi ko hari ibintu Imana ijya yivuguruzamo? Senga, birashoboka ko Imana yakwivuguruza ku kibazo wari urimo uyu munsi wa none, ikabihindura, igahindura ijambo, igahindura imikorere, igahindura icyo kigeragezo, mbese bikamenyekana nawe ukagira ijambo ku banzi bawe. Icyo nakwifuriza ni ukomatana na Kristo, ibindi byose akazi Yesu akibereyemo. Reka turangize dusenga Imana. Imana Data wa twese, turagushimiye kuri Imana abanye natwe, tugushimiye kuri Imana ibashe kuganira n'ubwoko bwawe. Erega mu gihe turimo Uwiteka, twebwe ntacyo twamenya twabwira abantu, ariko wowe wivugiye, imitima ya benshi ibasha guhembuka, imitima ya benshi ibasha kongera gusubira mu murongo. Mana Data wa twese, niyo mpamvu tukwinginze Mana nka Shenge TV, ducishijwe bugufi kugira ngo izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro. Dukeneye ko imitima ya benshi yubakika, dukeneye ko umubare w'abarimbu kugabanuka, ahubwo hakiyongera umubare w'abakizwa. Papa, rero dusenge buri muntu wese uzakurikirana iki kiganiro ntazakomereke, ahubwo azakuremo ibimwubaka. Uwiteka kandi utaru wari uri mu bibi ajya mu byiza, kandi wari uri muri byiza na wakomeze gutera intambwe yo guhatana kugera ku cyo Kristo yamufatiye. Urakoze rero, turagushimiye ko Uwiteka ari wowe ugiye gukora umurimo munini mu bwoko bwawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Amen. Ni Shenge TV, ikiganiro ni ukuri kuzuye mu gukurikira Kristo. Imana ibahereza umugisha. Mwari kumwe na byose birashoboka Frodis, ndetse na kamera David, ndetse n'umutumirwa wacu mama Pasteur. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom.